ubumwe bw'abera Ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Mu iyerekwa ry'umushumba Rivera Ntambabazi Jean Baptiste, ubwo yasengaga Imana yamuhishuriye abantu benshi batsikamiwe n'amateka mabi, imuha amavuta ngo genda uyasuke kuri bariya, ubuzima buhinduke. Amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Amahoro y'Imana nabane nawe, kandi umwuka w'Imana abashe kubana nawe, guhishurire ibyo iyi si ya none ko bimeze, kandi uburinzi bw'Imana bubashe kukubaho mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Naho neza musho. Ndashima Imana mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana nabane nawe. Amen, amen, amen. Reka dusuhuze abantu bari burengerazuba, iburasirazuba, amajyepfo n'amajyaruguru, umujyi wa Kigali, intara y'abadiaspora ariyo ntara ya gatandatu. Imana y'amahoro yishimiye cyane. Umunsi wa none rero ndashaka gushimira abantu bakoze subscribe ku bumwe bw'abera Ministries. Imana y'amahoro ibahe umugisha kandi bishimire. Reka nkomeze abantu babuze ababo, ukuri mukomere. Iyi si ni icumbi, umuntu ayibamo ariko ejo agataha. Iyo nyir'icumbi avuze ati genda nzanemo abandi, niko bigenda nyine. Yesaya yaravuze ngo isi ni ibyangwa by'ibirenge byacu, naho tunyura tugenda mu gihugu Uwiteka Imana yacu yaduteguriye tuzajya kubamo. Reka nshimire abandi bantu bajya bakora comment umunsi ku munsi. Imana y'amahoro ibahe umugisha. Reka nshimire n'abantu bajya bakora like ku kiganiro, bakanda like. Imana y'amahoro ibahe umugisha bana b'Imana. Reka mbwire wowe kandi urembejwe n'ibigeragezo n'ibibazo, ukabona n'ikome bikugerageje, ubwire ngo Imana ibasha gukora ibiruta cyane ibyo abana b'abantu dutekereza. Ibasha kukurengera, ibasha kugutabara, ibasha kugufata ikawukura mu menyo y'intare, no mu menyo no mu biganza by'ibiguhiga, ikagukuramo ikakubwira iti baho. Yasanze umugabo umwe yigaragura mu ivata, iramubwira iti va mu ivata, avuga ngo baho. Hamwe n'ibyo rero Imana ibasha guca kanzu, igica kanzu mushobora. Imana igica kanzu, wari uri mu bigerageza igaca kanzu ikabasha kukurengera. Yego. Mushumba rero uyu munsi wa none wakwibaza ngo ejo ikibazo nagiye kukubaza ariko birangira nyine ntakikubajije. Umunsi wa none kigiye kubaza kuko iminota twabonaga yuko yari yadusize. Umunsi wo kwa gatatu rero Imana y'amahoro ibashe kubishimira. Yibone kwa gatatu w'isabato, kwa gatatu wa leta. Wigeze kumbwira akantu urabwira ngo wemera umubyeyi Bikira Mariya, Abadivantiste ku isabato. Ku isabato nta bintu biziho byinshi. Isabato ndayiziho cyane. Njye nemera isabato nka ropo spirituel, ntabwo nyemera nka ropo physique. Bo baruhuka iki kita ropo physique. Kandi Yesu avuze ngo mwese abarushye n'abavuze ndabaruhura, ninjye mwami w'isabato. Baheburayo kandi navuga ngo iyo Yesu aza kubaruhura yari gushyira undi munsi wo kuruhuka. Abantu bagira ngo basoma n'irindi jambo rivuga ngo amategeko yari igicucu cya Mesiya, kandi yose abigira muri bo. So rero bene data Abadivantiste bagakora icyo bita ropo physique, singutakaza nyabone kumwe nk'aberana nagukunda, ariko desemu bagashyiramo na ropo spirituel, ariko ntabwo wabihuza. Paulo arandikira barimo aravuga ngo umwe ahitamwe umunsi kuweza kubw'ubushake bwe, undi agahitamo iminsi yose. Icy'ingenzi umwe ahitamo ku bwa Kristo. Yes, ndabashimiye cyane kandi ndabakunda, nifuza ko mugubwa neza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Uyu munsi wa none mwakwibaza ngo nabazaniye iki? Mushumba nasome kutuzi mubaze ikibazo kugira ngo iki kibazo agidusubize nk'uko bikwiye, kandi kore mu nganzo y'abasaza bamaze kugera hahandi nyine umuntu avuga ati uyu noneho maze kugira ntabwo maze kuba nk'ibisuka ku gicana. Kare
ageze mu gihe cyo gutanga ibitambo. njyewe ngezaho Imana ishimwe, Yego. kandi ngezaho abarozi, ngezaho abaza abarozi, ngezaho abaza abagome, Haleluya. ngezaho abaza abanyanga, Yego. ngezaho aryoheye abankunda, ngeze ntabihe batifuza ko nakabayeho. Yego. Data we, ega amagambo we. Hamwe n'ibyo rero mushumba, kuri iyi si tugenda tubona abantu bagenda bangana, bakarwana, bagatemana, bakicana, bakangana. Mu nsengero usanga ariho amatiku n'amakimbirane akenshi cyane tubisanga, kandi twakahasanze abantu beza. Impamvu mbikubajije ni uko uru ni urusengero ni rushya ku maso y'abantu, ariko rumaze imyaka mu mutima no mu iyerekwa ry'igihe Imana yabiguhereye. Ariko noneho niyo mpamvu navuze ngo uyu munsi wa none ndibuze kuza kukwegera be nakwibariza nkubaze se intese mushumba, weho wabimbwira ute? Ariko muri ibyo byose ugasanga inzangano, amatiku, amakimbirane birahari, kandi ugasanga kenshi cyane biri mu bakakwiye kuba batabifite. Usanga umugabo yashatse umugore amukunze cyane, ariko ejo cyangwa ejo bundi ugasanga batemanye, abandi bakicana. Kuri ibyo byose rero mushumba, tongeraho kurwana kw'abashumba, kurwana kw'abakozi b'Imana. ubwo nari nanze kuvuga kubera ko nta muntu uvuga, ntabwo abashumba. Uyu munsi wa none nari naje nk'umunyamakuru, ariko ngiye kuvuga nanjye nk'umushumba, navuga nti abashumba ugasanga bari gupfa n'ibintu bitarabaye. Abandi kuri YouTube bivu zikazamuka bagasebanyaho kugira ngo bavuge ukuri kw'ibintu. Yego. Naho ngaho. Hamwe n'ibyo byose rero mushumba, ni uwuhe muntu cyangwa se ni uwuhe muntu watubwira dukwiye kwirinda? Mana Data wa twese uhoraho, Mana y'ibyiringiro, Mana y'amahoro, ndagushimiye ku bumwe bw'Abera Ministries, aho turuka tukakira amateka, kandi amavuta agakandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Nciye bugufi cyane ngira ngo Data umpa ubwenge n'ibisubizo n'ibisobanuro byabasha gufasha buri muntu wese uzumva kino kiganiro. Umwuka wera amanukire, kandi amanukire Emmanuel, kandi amanukire abantu bose batwumva. Nyaguhora ku ngoma, utsinde, wongere utsinde, kandi wongere utsinde kwa Yesu Kristo umwami wacu, amen. Kozi reka tubanze turebe kwanza, ubundi ni abahe bantu ukwiye kwirinda mu gihugu? Kuko ibyo uvuze ni ukuri. Uvuze ibiki? Umuntu arakubwira ati sheri agatyaza umuhoro kuzagukuraho agahanga. Hari umupasiteri kazi wambwiye ijambo rikomeye cyane, ngo umugabo we yajyaga atyaza umuhoro akawubika kuruza ku musego, akamubwira ati ngiye nzagutema burya. Ubu rero niho naje gukusanya ibyo byose, ndavuga ariko si ubundi nabaye abantu nuhe muntu wo kwirindwa? Reka tubaye turije muri Imana muri Zaburi 55 ku murongo wa 13, umurongo wa 13 baravuga ngo si umwanzi wantutse mba narabashije kwihangana, cyangwa uwanyangaga se wanyirase hejuru mba naramwihishe. Ahubwo ni wowe uwo duhwanye, uwo twagendagendanaga, inshuti yanjye magara, twaganiraga tunezerewe, tukagendana n'iteraniro mu nzu y'Imana. Hano binasobanuye avuga ngo si umwanzi wanjye wantutse, aba yaramwishe. Nikabisubiremo, si umwanzi wantutse mba narabashije kwihangana. Kuko n'ubundi ukwanga ibyo yavuga nta cyiza ubitezemo, nta cyiza cyo kwa duyi, nta cyiza cy'ukwanga. Aravuga ngo si umwanzi wanjye wantutse mba narabashije kwihangana, kuko n'ubundi nta nkunda, ntacyo ndagutwara. Kabiri aravuga ngo cyangwa uwanyangaga se wanyirase hejuru mba naramwishe. Nabyumva ariko sinzi
tuba dukurikiye kumwe bw'abera ministries amavuta kandi agira amateka mukomeza mwiyandikisha kandi tubabwira yuko ni ministeri itabaho umuntu ushaka kuba membre biremewe ushaka no kubuza ugadufatanya natwe ari gusubira mu itorero biremewe nta mpamvu nta dini turwanya ntabyo tuvuga ni ya ministeri bavuga ngo amavuta kandi agira amateka nurangiza ubuzima buhinduke uhindure ubw'abandi ubohoke mu myumvire ubohoke mu mikorere ubohoke no mu migisha Imana ibaha umugisha uyizaburi dusonye Emmanuel urakozwe n'igitekerezo cyiza ku bantu b'Imana nshatse kuyifashisha ngira ngo nkwereke ba bantu ndavuga abantu bagera kuri 7 abantu barindwi bafite muri agenda ko nashaka kuyisoma nabiteguye cyane ubundi buriya mfite uziko mfite ibyigisho 10 ntarasohora nateguye mu 2023 ko ijambo rafasha ngashyira muri kane nkategura Imana itamwese nkaryo nkakoresha irindi urabona uyu munyezaburi iyi zaburi turi kuvuga ni ya Dawidi yahimbishijwe ubwenge ibivuga twiko ikibazo kivuga ngo uzirinde gukemura ikibazo ushingiye ku marangamutima igihe cyose amarangamutima yasumbye ubwenge ibyo ukoze byose bibyara amakosa niba ukibuka aho twavuze ko ubwenge ari icyuma gikata kitabarika aravuga ngo abazomwana bazayisomenya hamwe sumwanzi wanjye wantutse mba narabashije kwihangana urumva agaragaje ko sumwanzi ahubwo ni yanshuti kandi suwanyangaga wanyirashije hejuru mba naramwihishe ubwo yabasenga ku isabato ngasenga ku cyumweru yabasenga ku wa gatanu ngasenga nibasengera mu gatenga ngasengera Kicukiro ntaho mwari guhurira ahubwo koze Imana wumve ahubwo ni wowe uwo duhwanye uwo twagendanaga inshuti yanjye y'amagara twaganiraga tunezerewe tukagendagendana n'iteraniro mu nzu y'Imana iyi ni indirimbo igitabo cya Zaburi ibice 55 umurongo wa 13 Dawidi we yerekanye neza mu bwenge bwe ati iyo baza kuba Filistia nta kibazo kunda kuva kera Filistia babaho nta kiza bashakiraga Abayuda iyo biza kuba Abasidoni bikaba Ashitaroti bikaba kwa Dagoni bikaba abandi bose nta kibazo nari kugira pe kubasha kwihanira ko kuva n'ubundi bavuka akanwa kabo ntacyo ntazi ni ibi gusa none yaza kuba n'abantu banyirase nkaza Egiputa zakize nabwo nari kwiruka nkahisha none ndisha ahubwo ni wowe mwene data umunsi mwihangane ntabwo tujya muri theology ngo cyanditswe kino gitabo gusa mwihangane ntabyo mbabwira cyane gusa ni igitabo cyanditswe n'abantu benshi batandukanye harimo Dawidi harimo Asafu ibyo nababwira byo gitwara ko buriya acyo bitwaye ni igitabo rwose kiza cyanditswe kuvuga ko buriya Zaburi itandukanye n'ibindi bitabo ubundi ibindi bitabo ni Imana yabwiraga abantu noneho ubundi Zaburi n'abantu buzuraga umwuka wera bakabwira Imana niho bitandukanye burya ubwo rero mu gitabo cyanditswe ntuza Dawidi yanditse 73 Asafu yandika 13 n'abana biwe bakora bandika 10 Salomo yandikamo 2 Hanani na Etani nabo bandikamo 1 hanyuma birangiye rero na Mose nawe yandikamo indi 1 n'izindi 50 zanditswe n'abantu batazwi cyane nuko twikomereza urabyumva neza cyane ikaba yaranditswe rero guhera mu mwaka w'440 kuva bava mu Egiputa bamaze bagiye kugira mu Kanani kugira mu mwaka 506 niho igitabo cyanditswe mu myaka irenga 900 kandi rero cyandikwa kugira ngo kuramya Imana ko bya kuramya Imana ni umuti kuramya Imana ni ukwivana mu mabaro ukinjiza impumeko y'Imana muri wowe kandi ntabwo tubwira Imana gahinda iyo turamya ahubwo tuvuga imbaraga z'Imana hejuru y'ikigeragezo niyo handi uhagarara ku mufuka w'akawunga washize ugashima Imana kutaguhagarara ku wuzuye nabishima aravuga rero ngo si umwanzi wanjye wandutse akamushima arigengeye rwose si umwanzi wawe wagututse ari Dawidi bivuga si umwanzi uriya ikintu mbese ntekereza nibutse ko ntwari umuhanzi noneho mpita nkoreba uri guhanga indirimbo
wakukana kuvuze ngo icyiza si uguhagarara ku mufuka w'akawunga kuzuye gushima, ahubwo icyiza ni uguhagarara ku ivide ku mufuka washizemo akawunga ugashima ukavuga Imana igabura, uba werekanye ko ibyo yaguhaye ntabwo byagize nyaguha ibindi. Ugashima uhagaze ngo Mana ndagushimira ibyashize yagukoreye ubihagararaho, bituma ukurura ibigiye kuza, birizana. Uruzi umbwira uti nyara mushumba we ka kawunga wangure kari karyoshye we karakuryohanye tanzana kandi ariko ugiye ukarya ugaceceka ntabyo nyine. Hano bazi kwibutsa Imana mu cyaye batazi kwibutsa mu cyaye, batazi mu cyayenge rwose akaba yakubwira ati ariko ati yo siyameneke wanzaniye ati wati amacunga, hari amacunga, hari imbuto njya nkunda naciye mu byanga numva nazigura ariko buraho nzitwara nimara kujya kuri imigozi minini cyane. Hagiye byadutunze ahantu twari turi 9-2-9-3 warya urwo rubuto nka buto twumva mu nda haruzi ukarukira ano matunda atari marekuja n'atari marakuja arya akaba n'utundi tuntu ntayi duto tuba zabyimba akonje uryo ukumva neza inzara isirangira n'inyota bikarangira iki udupapa yitwa Kinyarwanda yego tureba dufite ndadukunda cyane tunaturiyeho rero tuba ngo sumwazi. Ikimenyetso cya mbere ninde muntu ugomba kwirinda, ndakubwira abantu 3 cyangwa 7, ariko mbere yaho tubanje kumva ijambo kuko aravuze ngo sumwanzi wanjye. bigaragara yuko umuntu wa mbere ugomba kwirinda mu cyayenge ni inshuti yawe mugendana. Umunyamakuru yahise akubwiraho nta kundi sumwanzi wanjye wanutse mba narabashije kwihangana. Hari umuntu witwa nyina w'umuntu Joseline aravuze ngo muzibuke mujye muyibuka kudusuhuza. Nyina w'umuntu Joseline ndagushuhuje mu izina rya Tatakaze n'Imana y'Umwuka Wera. Amen. Abantu bose bo kuri comment twasuhuze hagize umusibi bandi mu kiganiro ndagushuhuje ndaguhobeye ndakugumbiriye Imana iguha umugisha. Emmanuel yarambuye amako ngo turagukunda cyane Imana ikumpera umugisha. Ni benshi ubwo uraza kugira umwanya wo kubivuga reka nivugira ijambo rebe comment basuhuze. Noneho twihuse cyane sumwa namwe mbana mfashe iki kintu kuvuga ngo sumwanzi wanjye wanutse. Sumwanzi wanutse mba narabashije kwihangana, nari kwihambiramo nkabyishyiramo Bibiliya ndayikunda wa mugabo nkunda Bibiliya ijambo ry'Imana. Nyina w'umuntu Joseline Silas okay turamuyambiriye cyane. Urakoze cyane nanone w'amahoro Juju nawe turagusuhuje. Urakoze cyane na Bernadette Muja wa Mungu urakoze cyane musuhuze. nabayi bizi yaremye Jean Bosco usoma kutuzi Damien Ndatimana Marie Betty Esperance Africa Jean Claude Niyo Ngabo Niyonsaba Beatrice Deborah Mukeshimana. Yego andi n'ubutaha abo tukatujye mu jambo tubureke tuzuga ntacyo Claude mwihorere tuzacyo n'abandi bise na Fierisi bihorere abandi n'ubutaha Imana bampera umugisha. Rero hano aravuze ngo sumwanzi wanjye wantutse tondera ijambo mba narabashije kwihangana. Nagomba kwihangana ko n'ubundi nzi neza ko nta kiza na kimwe niyo nabyine yavuga ngo natumuye ivumbi namuha yavuga ngo namuroze mbega n'umwanzi Donatille. Cya kabiri suwanyangaga wanyirase hejuru mba naramwishe kare ngo 14 ahubwo ni wowe umuntu wa mbere ugomba kwirinda mu buzima ugihumeka ni umuntu kwigiraho inshuti akeneye kumenya amakuru yawe yaguteza abandi. Uzamubwirwa n'iki n'amagambo 3 ngiye kubwira
buri gihe azahora yifuza kumenya amakuru yawe, kandi wamara no kuyamubwira ntashyireho comment, ntagire icyo asubiza. Wariye, waramutse ute, igitondo cyiza, se wariye, umugoroba mwiza, yaguhamagara, ese amakuru yanyu ni meza, uhagaze he se, ukahamubwira, uri kumwe nande se, ukahamubwira, ese wabonye akazi, mbega ukamuha amakuru ngo yengo nagira numve ko muri amahoro, telefone akayirya urwara. Mu gitondo bimwe wavuze ugatangira kubyumva hanze. Uwo muntu ugomba kumwirinda, ukabana nawe nk'inkota y'amugi abiri yakujomba mu kiganza. Ese disi na n'ubu uracyakodesha? Uti turacyakodesha baranyanditse. Yagera ku ruhande ngo na ya mabuno na kwa kwikaraga na kwa kwiratanga haje kodesha. Na n'ubu ntabwo urabyara, n'urugero nguhaye. Yewe turacyasenga. Ajya kurani ngo barasenga bagenda kuvuga ngo bakagira ukuntu babashyiraho ibintu bakoraho montage. Ni umuntu ukeneye kumenya amakuru yawe, atagira icyo yakoraho, ahubwo ashaka kugira ngo ayakumenere ibanga, yongere ikigeragezo. Kuko burya umukozi w'Imana Manuel n'abadukurikiye kumwe bw'Abera Ministries, ikigeragezo ubwacyo ntikiremera, kiremerezwa n'abakicaye hejuru. Ikigeragezo ntabwo kiremera pe, kiremera izwa n'abakicaye hejuru. Mbese ingata cyikoreye abaje bakayicaraho. Ariko ubundi habuze iki? Habuze no gutera inda, ugiye gupfa utabyaye uri umukobwa. Ariko ubundi nk'ayo musore we n'abakobwa bose buzuye mu Rwanda n'igikobwa wakubura aho ngaho nguzane mva kagize n'igikobwa. Ntanavuze ko ari umukobwa aragututse. Harya ubundi wize amashuri angahe? Yewe na kaminuza se ko bose bicaye barize kaminuza, arametiriza nta kazi bakibona. Mbega ugasanga barakicaye hejuru. Yewe umeze turarwaye, bagafata ikigeragezo, kuko buriya abafana b'ikigeragezo nibo bakicara hejuru. Cyane cyane n'abantu bakwibutsa ibyo utibagiwe mu buzima bwawe. Wirinde uwo muntu wa kabiri ukwibutsa ibintu utibagiwe. Niba ari umusore ndazaga adafite umugore, niba nyine ndazaga adafite idea cyangwa adafite amakosa, nindi yo ibintu afite ibyo uri ngumbaza, nibyo nabyikiye mu butayu njya gusenga, nibyo naraye nkanurije nsenga Imana wabinkuyemo. Wamara ugahura n'umuntu wongera ubukana cya kigeragezo, akakwibutsa ibyo utibagiwe. Ubundi umuntu ufite akazi ugiye ku munsi wa konje, saa yine wamusanga mu rugo, kushobora nta kazi urabona se disi we, ese ntusanze mu rubandi mu biro. Sinabuse kandi noneho bakaremereza ibintu. Ikigeragezo ubwacyo ntikiremera, ahubwo cyongererwa uburemere n'abagihagaze hejuru bakwibutsa ibyo utibagiwe. Umuntu wa kabiri yawirinda umuntu kwibutsa ibyo utibagiwe. Bantu mudukurikiye rwose noneho yacecetse arimo arandeba. Simushomba. Ndagira ngo ubwenge ibintu koko ko niwita nkurura ngahita mbona nyine urimo urabyumva ariko abantu batwibutsa ko bakwibutsa, siko banakwibutsa ngo waryo nyoko yapfuye ryari. Harya cano yawe yitwa nguki kwitarebwa se ko nta birangije kandi ukora buri munsi, nta imbaraga zawe zose uzishyiraho kwitarebwa se. Ego ko Mana yanjye, aha warebwe n'abantu 2,000, hasi ko ari 45. Ni ukuri kw'Imana, gusa amafaranga murayabona. Urumva aho yinjiye ibyo byose ndabizi, ariko ariko bigibuze mu nda rero haranga. Ubu rero niyo mpamvu nicaye. Imana iturinda abantu batwibutsa ibyo tutibagiwe, ko tubiyiziho, tuzi abo turi bo, tuzi ibyo turwana nabyo, tuzi ibiturushya, tuzi n'ibiduhagurukira. Umuntu wa gatatu ukwiye kwirinda mu buzima bwawe ni ukuzanira amakuru y'abandi, cyane cyane bakuvuga cyangwa yumvise ahandi, kuko uwo muntu azana agapurato k'amagambo, araza gutwara ikamyo y'amagambo akuye iwawe.
kubiza. Ashobora kuzana urushyi rw'amagambo agatwara ingorofani y'amagambo agukuyeho. Uwo muntu umuti wa mbere muha amatwi, mwimakanwa n'umutima, kuko azatangira avuga abandi nawe uvuge. Ibyo wavuze bizagira agaciro aho agiye kubivuga. Ibyo yavuze igira umwere, kandi nabanza kuvuga ibyo wavuze uzahita uhinduka umunyabyaha wahinduka umwere. Ibyiza rero abo ni abantu bari mu buzima, bateranya imiryango, bateranya abavandimwe, bateranya inshuti. Ndabizi nk'ubu tutagiye kubona mu kwezi kwa 12 hari abakumbwiye, nanjye hari abakumbwiye. Ntabwo ndumviza ndetse ntabwo ntacyo zintwara. Ntabwo ingeso ze niba ari izivuze ntacyo zintwara. Niba akunda akazi ariko akemera ko ibyo yakoze abikorera ko yabikoze neza, bambwira yenda karakara ko wabibyishe, numva nta ngeso mbi ziri. Urumva neza? Kandi suko ntiyamenye ko naguhamagaye, n'uwampaye nimero we nta kibazo afite, ahubwo gusa uwabonye ikiganiro kimwe cyakozwe na Emmanuel Emi, Prophet Muhanuzi Bishop Apotre, yarangiza agashingira ku kantu gato, kumbi abonye product ishobora kuba isumbiye. Kuko abantu benshi bibeshya ko ari bakamara, ariko inyuma y'umuntu hari undi. Inyuma y'umuntu inyuma y'umuntu hari undi. Kubera iki? Product hari ukuntu ifoto ye yari irimo akandi kantu, uraje urahinduye uburyo, uhinduye inzira, arabona ko bibidominiye ibyo yarazi, bikazamutera ipfunwe. Rero kwikura mu ipfunwe agafata ibyiza akabisigaho akandi kantu. Hatwe rero bamenye byinshi. Amatwi yacu ntabwo wamushunda imyaka 20 barumvise n'ibimena amatwi. Hari n'abambwira turiya muntu ntimumwerekane, yari agendana n'umukobwa we nijoro saa 3 z'ijoro. Ajya mu nama nyobozi, babishyira nk'abagiye ko barabyumva, baza kundera mu gitondo, yanama mu gitondo. Bati ntabwo tumwerekane kubera iki? None se unzaniye igitekerezo, unzaniye umwanzuro, ngo ntabwo tumwerekane. Ariko ni responsable. Mumbwire muranzanira umwanzuro. Ngira bizi ko hari ibintu udakunda buri ndaba amasobanuro. Bati byazanywe n'uyu mukecuru. Ndabwira mukecuru, ndabyemera kuba kumwe n'ijoro, kutuzi ko urupfakazi wabonye iryo joro. Ngo nta gisaza mwari ngo mukururana, ahubwo turaguhagarika n'iryo joro agendaga. Ati reka ati n'umuntu wabimbwiye inde, nsanga nshakwaho wazanye iyo nkuru mu rusengero ndayibura. Ubukwe bw'abana ntibwari bupfuye. Umuntu wa kane ugomba kwirinda mu buzima, umuntu ushaka gufatira ibyemezo ku buzima bwawe. Ananiwe kukugira inama, ahubwo aje nk'ushaka gufatira ibyemezo ku buzima. Duca ryamuca ashaka kandi uri umuntu ukuze, kandi ibyemezo bye niwe nyir'ubwite, kuko wowe uri icyo uri n'icyo uzaba cyo. Umugambi Imana ubitse muri wowe. Yego. Come on. Ariko mana we. Nukuri come on. Ahinyuma ho gaciye come on. Bite again. Umuntu ushaka kuza kumfatira ibyemezo, cyane kumva ashaka gutsinda ibyo akeneye, ko ukora ibyo ashaka kandi atari ku nyungu ze, ari ku nyungu zawe. Ni gute umuntu arwanira inyungu zawe akubwira ibyo ashaka, kumbi akenshi abagushyira mu ntsinzi. Inama yaho ni iki? Fata igitekerezo cyawe uhuze n'inama aguhaye, nuzihuza ugasanga ziramacinga, bikore. Nusanga biteranya amabuno, jugunya, kora ibyawe. Kuko wowe uri igitekerezo, ukaba n'umusaruro w'igitekerezo kizakuvaho, ariko ukazaba n'ingaruka zizakuza, ukamenya n'uko uzitwaramo. Kuko yavuze ngo iyo aza kubunyanga mba narabashije kugira gute? Kwihangana. Kandi yaza kuba niba ari umwanzi wantutse mba naracecetse nkihanga, ariko yaza kuba n'umwana mba naramwishe nkajya kure. Ahubwo ni wowe inshuti,
ni gute ufata umuntu ukumva yagendera mu bitekerezo bye. Icya mbere tugomba gukora ni uguhuza ubushuti, guhuza bwa bushuti. Reka duhuze ubushuti njye nawe, duhuze ubuvandimwe njye nawe, ariko agutegeka umukobwa uzarongora nta n'inkwano azaguha. Ese urantege ko ndi bujyane ncyure mu rugo, ni wowe uzamuntungira? Waretse urukundo rundimo ukamuha ushaka? Sinzi icyo ndi kubyumva. Niba umunsi uri umuntu ukora kuri YouTube uri kuri kamera ukora ibiganiro, ni umwuga wiyumvamo. Hari ibindi bari gukora ntibigukundire kubera ko ari umwuga wiyumvamo ukunda, n'ingorane ziwubamo ubasha guhangana nazo because you love it. Abahungu bose n'abakobwa bose bashatswe bakanashakwa, bashatse bakanashakwa biturutse ku bitekerezo by'abandi, umunsi ngo 99 zarasenyutse kuko nta rukundo rwawe. Ni gute umuntu gufatira ibyemezo nubwo yaba shobuja? Ntawe ubura shebuja, buri umubyeyi. Ndabivuze ni ukuri manwe, nta muntu ujya ubura shebuja, habura umubyeyi. Uyu munsi wankoreje ukankoreshwa n'undi. Ibyo tuganiriza kumwe bw'abera minisitiri kugira ngo ugire confidence yo kumva ko nawe ushoboye. Kubera kutiyizera, umukobwa aremera agasambana na shebuja ngo batamwambura akazi, ariko azagusambanya agusogongere, yongera gusogongere, naguharurukwa agusohoremo, azana undi azakorera bya bindi. Ariko numubwira uti no, naje mu kazi ntago naje kuryama, azana gutinya, ntazana kwiruka. Ni gute umuntu agufatira icyemezo? Uwo muntu uzamwirinda. Umuntu wa gatanu kwiye kwirinda ni uguha urugero rw'abananiwe. Tugoye gucuruza ariko igese ntiyananiwe, kanaka ntiyananiwe, ibintu kanaka sarashoboye, yusari icyo yageraho, akaza n'ingero zapfuye kugira ngo upfe mu bwonko nawe, ariko kaguhisha babigezeho. Ba Dawidi babigezeho, ba Salomo babigezeho. Tuve muri Bibiliya, tuzi n'abantu bato muri iki gihugu cyacu no hanze y'isi bacurujana. Nk'ubu byamugwaje naje bune nturi iki kiganiro cy'uyu mugabo ugeze kuyobora Amerika. Wabanje gucuruza, agacuruza n'amagi bikanga, akagira gute bikanga, n'umugore ageze agapfa, agerageza ngo ugerageza ntunanirwe. Biden oya yarafekera Lincoln. Avuga ngo nuko nzuko Biden ari wapfushije we yari fiancé ashaka kubana n'ibyago yagira nabyo, n'ufanye n'ukuntu yamaza atsindwa agatsindwa agasubira agatsindwa. Uwo muntu ukwereka ingero zo kunanirwa, nge navuga ngo gerageza, wongere ugerageze, wongere ugerageze, wongere ugerageze, uzatsindwe kuko wagerageje, ariko ntuzatsindwe kongera kugerageza. Turakora. Uwo muntu aguca intege, uzakubwira yuko nta kubaka inzu muri Kigali kandi niyo afite nawe nta cyangwa kinza afite, nawe yubatse nta cyangwa agira. So courage, bitekerezo byawe. Rero umuntu wa gatandatu tugiye gusoreza, ukwiye kwirinda ukongera ukanirinda, ukongera ukanirinda. Ni umuntu uza yuko ari mu bibazo ajya mu bisubizo ntongere kumubona. Si ubwo muntu aramuzi. Uza ari uko agukeneyeho akantu, yakakubona aho kongera akagisapera ukazamubona. Yakongera agira ibibazo ngo yo mbabarire ngo telefone nge ngo simukadi yari yikuyemo. No, urumva ni umuntu uguprofita kandi we akurikirana amakuru yawe bucece ukabona abonetse. Rero nkubwire, utabonye mu rupfu rw'umwana wawe kwihena ashatse yabyihorera. Soze mvuga iji jambo ngo niba ukeneye kugira intsinzi mu buzima bwawe, ihuze n'Imana. Ihuze n'Imana muri wowe. Ko ubutaha ariko mu yindi minsi izaza tuzababwira abantu umuntu akwiye kubana nabo ubuzima bugatera imbere.
uzatinya umuntu uzana udukuru, umuntu uguha udukuru utari kuri televiziyo, udukuru, inkuru zishyushye, ibyapfuye, urya muntu aba agira ngo gutemura ako kantu. So Imana rero bambera umugisha mu izina rya Yesu, si umwanzi wanjye wavutse, nabashije kwihangana, sinunyanga nyirase hejuru, naramwishe, ahubwo ni we mwene data uwo tugendana mu iterano tunezerewe, ukuvuga n'ukuzi, ukurwanya n'uzi ibintu byawe, inama nziza bahishaho kura imbaraga, bahishaho kura ubushobozi, bahishaho gushyigikira, bahishaho gufasha, bahishaho gukunda, bahishaho kura ibyo ukeneye, bahisha inzira uri bunyuremo, bajya babona umusaruro wabyo ariko ntibakapfe kumenya intangira yabyo. Uwavuze ko ashaka viza ntayo yabonye, wavuze ko ategura ubukwe bwaramugoye. Hari ibintu uvuga bagatajya gushaka abarozi bakakurogera. Akoze cyane, Imana ibaha umugisha. Tubifurije ko nk'abera minisitiri ko ukomere, ukomeza abandi, amavuta kandagira amateka, ubuzima buhinduke, nawe uhindure, Imana igumisha. Shalom shalom. Shalom yewe data we. Ubumwe bw'abera ministries, amavuta kandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Mwiyerekwa ry'umushumba Rivera Ntambabazi Jean Baptista, ubwo yasengaga Imana yamuhishuriye abantu benshi batsikamiye n'amateka mabi, imuha amavuta ngo gendo uyasuke kuri bariya, ubuzima buhinduke. Amavuta kandagira amateka, ubuzima bugahinduka.